Haleluya. Abari maso mwikirize. Haleluya. Abafite Bibiliya murambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Abafite Bibiliya murambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Ndizera ko twakiranye nabibwiye, ariko hashobora kuba habonetse abasanze tumaze kwakirana. Amazina nani yandi ni NSHIZIRUNGU Emmanuel. Ndubatse mfite umudamu n'abana. Ndi umubwiriza butumwa bwiza bwa YESU Kristo umuhamagaro. Ndi umukristo muri paruwasi ya Gasasa mu rurembo rwa Rubavu ku itorero rya Kadahenda, ariko ntuye Musanze. Iyi mikrofone bayikora ivuge neza. Ndifuza ko tuganira ijambo ry'Imana turifashisha ibyanditswe byera, rifite teme ivuga ngo yaje akenewe. Yaje agize gute? Ndavuga Yesu. Yesu yaje agize gute? Ni muba maso ndaza kubabwira ukuntu yaje akenewe. Turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 9, igice cya 9. Turasoma duhereye ku murongo wa 5. Haranditswe ngo nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutwari buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese, uhoraho, umwami w'amahoro. Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Dusome mu Bacamanza. Abacamanza 16 ku murongo wa 26. Abacamanza 16:26. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Haranditswe ngo maze Samusoni abwira uwo muhungu ari umurandasati, reka mfate inkingi ziteze iyi nzu nzegamire. Ariko iyo nzu yari yuzuye abagabo n'abagore n'abatware b'Abafilisitiya bose bari bahagaze, kandi hejuru y'inzu hari abagabo n'abagore nk'ibihumbi 3, bose batumbiriye Samusoni abaganirira. Nuko Samusoni atakambira Uwiteka, aravuga ati, Uwiteka Mana, ndakwinginze nyibuka, ndakwinginze mpa imbaraga aka kanya gusa, Mana, kugira ngo mporere amaso yanjye yombi Abafilisitiya. Samusoni aherako afata inkingi zombi zo hagati ziteze inzu, arazegamira, ukuboko kw'iburyo gufata imwe n'ukw'ibumoso gufata iyindi. Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Abaheburayo 11 ku murongo wa 33 nako 32. Abaheburayo 11:32 havuze ngo mbese mvuge iki kindi, igihe cyandenga mvuze ibya Gideyoni n'ibya Baraki n'ibya Samusoni n'ibya Yefuta n'ibya Dawidi n'ibya Samweli. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Nanze gusoma ibitabo byinshi, ariko iyo tumaze kuvuga teme, iminota yose baduhaye turayikoresha. Ndashimira Imana ko ngize umugisha wo guhagarara hano imbere by'umwihariko hano ruri
twagiye tuhagirira umugisha igihe kirekire. Hashize imyaka igiye kugera ku myaka hafi 10 menye hano ruri, byagize n'imbaraga abantu ba hano ruri nabo baza kudusura iwacu. Korara abavandimwe, sibyo? Iwacu ntimuhaze, muzagaruke. Haleluya. Umushumba wanyu twagiranye ibihe byiza, taraba umushumba, ari pasiteri, ari no mu kazi. Tugirana ibihe byiza, nazengurukaga akarere ka Nyaruguru ndi kuvuga ubutumwa, ngira umugisha rero numva niwe bazanye hano ruri, nsanga hano ruri ari inshuti zanje, niyo mpamvu mubona ngenda nkagaruka. Duheruka hano kuri Pentecote, twaganiye ijambo ry'Imana tuvuga ku by'umwuka wera, ariko uyu munsi murabibona ko nsigaye ngenda nkagaruka ku minsi mikuru. Abantu twaganiye nimugoroba nababwiye iminsi mikuru y'abakristo ni iminsi 3 mu mwaka abakristo bagira. Abakristo tugira umunsi wa Pasika, kwibuka izuka rya Yesu, tukagira umunsi wa Pentecote ariho umwuka wera wamanukiye intumwa, tukagira n'umunsi wa Noheli ariwo Yesu yavutseho. Iyo niyo minsi 3 y'abakristo. Haleluya. Uyu munsi rero turiho, ubu twasatiriye Noheli, turi muri Noheli. Ntabwo ndi busubiremo, abari bari mu masengesho ejo narabibabwiye. Nababwiye uyu munsi wa 25 uzaba ejo z'ukwa 12. Ndabwira icyo byasobanuraga, niyo mpamvu abantu bamwe na bamwe batawukunda, batawizihiza, batanemera ko Yesu ariho yavutse. Ariko twebwe ntabwo tuje impaka n'abantu, icyo tuzi cyo Bibiliya itumara urujijo. Tariki 25 z'ukwa 12 niho Abisirayeli bizihizaga umunsi w'izuba, kuko ubu no muri iyi minsi muri biriya bihugu ubu hariyo imbeho. Abantu bakunze gukurikirana itangazamakuru murabizi ko baherutse kuboherereza amafaranga abafasha kubaha gaze zo gushusha mu nzu kubera imbeho. Ubu muri iki gihe ni imbeho, ubu bari mu nzu. Rero ngo kubera gukenera izuba baravugaga ngo natwe turyereke ko turikeneye, izuba turikoreshereza umunsi mukuru. Tariki 25 z'ukwa 12 akaba ariho bizihiza umunsi mukuru w'izuba. Ariko iryo zuba nubwo ryavaga mu gitondo, ariko nimugoroba rikagira gute? Rikarenga. Ntibamenya ko bifitanye isano na Bibiliya. Umuhanuzi muto wabucura mu bahanuzi mu isezerano rya kera n'uwitwa Maraki. Maraki yari yarabihanuye mu gice cya 3 ku murongo wa 19. Yari yaravuze ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura, abibone n'inkozi z'ibibi bazashaba bibishingwe, ntuzabasigira n'umuzi uwo munsi. Ageze hepfo aravuga ngo ariko mwebweho abubaha izina ry'Uwiteka, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo. Maraki yari yarabihanuye ko hazaba izuba ritarenga. Yesu rero Bibiliya igaragaza ko ari we zuba. Iryo zuba bizihizaga iringiri mubona hejuru, mu kanya ryaturutse aha, ariko turaje gutaha rigeza abantu bongere basubire mu mazu. Ariko turashimira Yesu ko ari we zuba ritarenga. Yesu niwe zuba ritagira gute? Ritarenga. Icya kabiri, Bibiliya igaragaza ko Yesu ari inyenyeri. Yesu ari iki? Kandi abahanga bavuga ko inyenyeri iruta izuba. Nuko izuba riba ririryegeye hasi cyane tukabona ari rinini, inyenyeri ikaba hejuru tukabona ari gatoya, ariko inyenyeri iruta iki? Izuba.
bivuga ngo ibintu byose bigaragaza umucyo byose bishushanya Kristo, kuko Kristo niwe mucyo. Haleluya, haleluya. Sinshaka kubivugaho cyane kuko ntabisomye, nkunze gutindaho nasomye. Twari tuvuze ngo Yesu yaje agize gute? Yesu yaje agize gute? Ngiye kubereka ukuntu Yesu yaje akenewe. Ikimenyetso kimwe kitararenze iminota 2. Twese duhaguruke, twese duhaguruke. Umuntu uzi ko yaje mu rusengero agendesha amaguru ahaguruke. Ngiye kubabwira Yesu ataraza, Yesu ataragira gute? Mu isezerano rya kera nta mugore cyangwa umukobwa wazaga mu rusengero, yatumaga umugabo akabwira umugabo atumbwirira Imana uyimbwirire ugire gute. Abagore n'abakobwa ni mwicare, ubwo muba mutari hano, ubwo muba mutari hano. Mwicare mwebwe abagore n'abakobwa mwicare, mbese ubwo mwifate nk'abagiye mu rugo. Mwebwe ntimuba muri hano rwose, kugira ngo mumenye ukuntu Yesu yaje akenewe. Yaba kabiri, umuntu utararenza imyaka 30 nawe niyicara abatari mu rusengero. Umuntu utararenza imyaka 30 nawe niyicare. Ubwo muntu kubona dukomeje guhanyanyaza twebwe. Aba gatatu, umuntu ufite inkovu cyangwa karegeya nawe niyicare. Ufite inkovu cyangwa karegeya niyicare. Ubwo muri kubona hasigaye bande mukomeze muhanyanyaza. Umuntu ufite izuru ributaraye nawe niyicare. Yicare. Mugende mundebera abasigaye. Abasigaye musanze ari bangahe bahanyanyaje? Bangahe pasteur? Murakoze cyane. Iki ni ikimenyetso cyerekana ko Yesu yaje agize gute? Yesu yaje agize gute? Hari n'ibindi bintu tutavuze twavuga mukibona mwicaye. Ko nabisomye muri Bibiliya, Yesu ataraza bene abo bantu ntabwo babaga bemerewe kuza mu materaniro. Twese duhawe ijambo kubera Yesu yaje. Bivuge ngo yaje agize gute? Akenewe. Abisirayeli babayeho mu buryo bw'uburetwa, babayeho mu buryo bubabaje. Iyo ugiye gusoma Bibiliya ivuga ukuntu ivuga Yesu, ubundi Bibiliya ivuga Yesu kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe, ni Yesu gusa. Ariko mu isezerano rya kera nta zina Yesu ririmo, ariko imirimo ya Yesu irimo. Haleluya. Nimusoma Bibiliya mu itangiriro muzasangamo inkuru ya Aburahamu agiye gutamba umwana we Isaka. Ngo aramuzirika, aramuboha, amushyira ku nkwi, ngo azamura umushyo ngo amusogote. Mu ijuru ngo babona yamara amaje kubikora, ngo bohereza marayika batihute ubuza Aburahamu kwicuriya mwana. Marayika ngo amanutse ngo abona kuva mu ijuru no kugera ku butaka, arasanga Aburahamu yamurangije. Marayika iyo turi kumwiga bavuga ko ari umurabyo. Marayika ni iki? Ariko kubera Aburahamu yari yamaramaje kubikora, ngo marayika mu ijuru baramwohereje batihute ubuze uriya mugabo kwicuriya mwana. Marayika nawe ngo abona Aburahamu yakutuye kumwica, ngo ahamagarira ku bicu, ntabwo yiri wagera kure. Avuga ati have muze, reka ntukore kuwo mwana. Aburahamu ati mbabarira, nta gahunda mfitanye nawe,
jewe yamunsabye dufitanye gahunda. Marayika ati ni kuntumyeho, Imana irantumye ngo wikora kuwo mwana wigira icyo umutwara, ahubwo kebuka inyuma yawe urebe. Bibiliya iravuga ngo akebutse inyuma ngo ahabona imfi z'intama, ahabona intama yafashwe mu gihuru. Bibiliya iravuga ngo azitura umwana azirika intama, azitura umwana azirika iki? Intama. Nabajije abateoloji ndababaza nti se iriya ntama Aburahamu yatambye yariye? Bati oya. None se hari umuntu wari uragiye hafi aho akaba yayibuze, yarabuze intama? Bati ntawe. None se ko yarebye inyuma akahabona intama? Iyo urebye inyuma biba bivuze ngo aho ngaho wahanyuze uza, bivuga ngo yahanyuze ntayihari, ariko arebye inyuma agira gute? Arayibona. Kandi nabajije n'abantu bakuru barambwira ngo uriya musozi ntiwaragirwagaho, nta bashumba baragiraga kuri Moriya, ntabo. Ariko Bibiliya ivuga ko iriya ntama yari Kristo, iriya ntama yari Kristo. Iyo dusomye Bibiliya mu Kubara 15, Bibiliya ivuga ko mu Kubara muri 23:4 harimo inkuru y'Abisirayeli, ukuntu Baraki yazanye Baramu ngo abavume, ariko Bibiliya ikavuga ngo yitegereje hagati muri bo ngo abonamo intare. Abonamo iki? Kimwe mu bintu byateye Baramu ubwoba, yabibwiye Baraki, yaravuze ngo mu bintu binteye ubwoba nuko bariya abantu ubona hariya hagati muri bo harimo intare. Icya kabiri, ntibayitinye nayo ntiyabariye, ntibayitinye nayo ndiyagize gute? Abaza Baraka ati wewe nubwo wigize umuntu ukomeye intare yahinguka ugahagarara? Ati reka. Ati rero n'abana n'abakecuru bayicaye iruhande. Iriya ntare yavugaga ni Yesu. Ubwo ayo ni amarenga ndi kubabwira. Yesu Bibiliya imuvuga. Iyo dusomye muri Danieli, mu gice cya 3 harimo inkuru ivuga ukuntu Nebukadinezari yajugunye abasore 3 mu muriro, ariko ngo agiye kureba ngo abone bari gutembera mu muriro ari bangahe? Ari bangahe? Kandi aravuga ngo uwa kane ameze ate se? Uwa kane ameze ate? Uwa kane arasa n'umwana w'intama. Bivuga iki? Uriya wa kane yari Kristo. Ntabwo arimo yitwa Yesu, ariko imirimo iragaragara. Haleluya. Iyo dusomye Bibiliya itubwira umunsi Abisirayeli babuze amazi bagatakira Mose ngo abahe amazi. Imana yaramubwiye ngo Mose, ubwa mbere yaramubwiye ngo genda ukubita urutare rutanga amazi. Ubwa kabiri iramubwira ngo genda ubwire urutare. Ubwire gute? Ubwire urutare. Ubwa mbere ni ukurukubita, ubwa kabiri ni ukurubwira. Ariko Mose ngo ari ubwa mbere yararukubise, ari n'ubwa kabiri ararukubita. Kurukubita ubwa kabiri rero nicyo yazize, ntiyagera mu gihugu cy'isezerano. Ubundi ruriya rutare yari Kristo. Byari bisobanura ngo Yesu azakubitwa rimwe risa, ariko ubwa kabiri icyo dukeneye tujye tukimubwira. Ubwa mbere ni ugukubitwa nta kibazo, kuko imibyimba ye niyadukirisha. Ubwa kabiri rero ntabwo Yesu ahora kubitwa, ntabwo ari igisambo. Nicyo byasobanuraga. Bibiliya ivuga Yesu gusa,
ni byinshi twavuga, ariko reka mbabwire muri Yesaya mu gice cya 9 umurongo wa mbere haranditswe ngo abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi, abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Wagwije ishyanga, wabongereye ibyishimo bishimira imbere yawe, ibyishimo nk'ibyo mu isarura. Abantu bari bicaye mu gicucu cy'urupfu. Reka mbabwire bene data, Yesu Yesaya ahanura ko duhawe umwana w'umuhungu, bagiraga ngo uwo munsi bararara bamufite, ariko hashize imyaka 100 Yesu ataravuka. Ubundi iyo babaze Yesaya bihanura harimo imyaka 300, wahita uteranya n'imyaka 400 Imana yacecetse igahita iba imyaka 700. Kandi Yesaya ari guhanura yahanuraga ko bahawe umwana, ukagira ngo n'uyu munsi ni imyaka 700. Yesaya niwe muhanuzi mukuru ubasha guhanura ibintu bizaba kera ariko bikaba. Mbibutse ko yavuze ko bahawe umwana w'umuhungu kandi agapfa uwo muhungu ataraboneka. Uyu muhungu dukwiriye kumwishingikirizaho. Ndaza kubabwira mu nsengere icyo uyu muhungu atumariye. Yesaya muhanura yavuze ukuntu azaba afite ubutware. Yesaya muhanura yaravuze aravuga ngo azaba ari umujyanama. Iyo tubona abantu bananiranye, uyu muhungu baba batamufite, kandi uyu muhungu adufitiye akamaro gakomeye cyane. Ibaze ko nasomye umwuka wera kanjana mu bacamanza ngaja kureba Samusoni mwene Mano, wari umaze kugirira ibibazo mu Bafilisitiya, kandi nawe kugira ngo agire ibibazo, Bibiliya ndayikunda cyane, byari kugira ngo bitwigishe. Samusoni uyu nguyu yaravutse, avuka Imana yaramuvuzeho, avuka Imana ivuze ko ishaka impamvu ku Bafilisitiya, avukana imbaraga zikomeye cyane. Icyo gihe ngo Abayuda bari mu kaga, ngo iyo bahingaga imyaka ni ingano ni sayiri, kandi ingano bisobanura amasezerano, ngo Abafilisitiya barazamukaga bakabaragirira imyaka. Icya kabiri ngo bakanyaga amatungo yabo. Samusoni avutse ngo Abafilisitiya barongera baragaruka ngo babikora nk'uko babikoraga, banyaga amatungo, ngo bazana mu kiraro cya se wa Samusoni witwa Mano, ngo banyaza amatungo ye. Samusoni ari umwana abona amatungo barayajyanye, abaza se ati none se amatungo yose urayagurishije? Ise aramubwira ati wa mwana we ceceka, nuko tubayeho, ceceka rwose hatagira abakumva, n'iz'ubutaha barazijyanye. Samusoni ati reka bakatwara amatungo ugaceceka. Samusoni ngo barahurudutsa bafashe Umufilisitiya. Umufilisitiya aramureba ati niko wakana we, n'abagabo batinye niwe umfashe. Ariko Umufilisitiya yishikuje gutya ntiyamenya ko imbaraga z'Imana zageze muri Samusoni. Aramufata aramubwira ngo hamagara bene wanyu bazana amatungo ya papa.
amatungo ya Manowa aragaruka. Manowa abaturanyi baravuga ngo none ko twamaze kumenya ko Imana yaduhaye igisubizo, umwana wawe akaba agaruye izawe gusa, yagarura n'izacu. Ngo Samusoni bagenda baramubwira ibintu Imana yamuvuze ataravuka. Imbaraga uko akura imbaraga zikiyongera, ngo birangira imbaraga ze zikontorora igihugu cyose. Abafilisitiya barahamuka tibongera kugera muri icyo gihugu cy'Abayuda. Ariko icyakurikiyeho cyakubwira ngo mbabwire cya Samusoni. Samusoni ngo yajyanye n'ababyeyi be mu mizabibu. Samusoni ngo sinzi ukuntu yakase indi nzira, ngo abahuye n'intare. Ahura n'iki? Ahuye n'intare, imbaraga z'Imana zimuzaho, abarayisingiye arayica. Ayicira iyo hepfo mu kigunda, agaruka ku babyeyi be. Ababyeyi be bati wahoze hese? Samusoni ati ni ibintu narindi maha hirya. Ntiyababwira ko yishe ya ntare. Ntiyababwira ko yishe ya ntare. Bibiliya iravuga ngo hashize iminsi arongera anyura muri ya nzira, ngo asanga muri ya ntare haritsemo inzuki. Inzuki rero zishiramwo ubuki. Ngo aragenda Samusoni ngo akora muri wa murambo w'intare, akuramwo ubuki ararya. Murahari se ngo mbabwire icyo bisobanura? Muvuge ngo amen. Niba hari ikintu kibi yakoze, ni ukuja kurya buriya buki buri muri ya murambo w'intare. Icyo bivuze ni iki? Ni ugusubira mu bintu wanesheje, ukongera ukumva urabishaka, ushaka uburyohe buri muri byo. Ni nko kubona umuntu wavuye ku nzoga akongera akababwira ngo munsomye, ugasubira mu kabari ngo munsomye, kandi wari warazinesheje. Mu by'ukuri yari yayishe, nta kindi cyiza yarakurikiyeyo. Ni nko kuba waranesheje abagore ukongera ugatangira uti mpaka nimero kawe. Kandi mbibutse ko uriya murambo w'intare wamukozeho bikomeye cyane, ko yari amaze kuyica, yari ari gusubira guhengereza. Ndagutangariza ko iyo wavuye ntugasubire guhengerezayo. Murabyumva? Iyo wavuye ntugasubire guhengerezayo. Iyo utaragura na Satani ntugahengereze no mu iduka rye, tukabaze n'ibiciro. Ubu tugira abantu babaza, ni nko guhura n'umurokore ukumva ari kubaza ngo mbese urwagwa rugeze kurangahe? Rwose rugeze kurangahe? Iyo utaragura na Satani ntugahengereze mu iduka rye. Ubu ngubu hari umurokore uzi aho igiciro cy'urwagwa kigezera? Mwarimu aravuze ati nje nta nubwo nzi niyo zibaka. Hari ibintu tudakwiriye no kumenya ibiciro byabyo. Ko yari amaze kuyica, yari asubiyeyo kugira ute? Ubwo buryohe burimo buvuye he? Arangije aravuga ngo mu muryi havuyemo ibyo kurya. Mu muryi havuyemo ibyo kurya. Bibiliya ivuga Samusoni, imwerekana nk'umuntu ushushanya umukristo ufite imbaraga, ariko ikongera ikamwerekana nk'umunyantege nke. Ikongera ikamwerekana kuri finari nk'umuntu wihanye. Samusoni ari mu bice bitatu. Ari mu bice bingahe? Mu bice bingahe? Ibice bitatu. Samusoni itangira rye ni ukuvukana imbaraga, icya kabiri ni kugwa mu byaha, icya gatatu ni finari
yihana ku iherezo rye. Samusoni Bibiliya iyo imuvuga imugaragaza nk'umuntu wakoreshejwe n'Imana ibitangaza kuruta abandi bantu bose Imana yakoresheje. Yishe intare ebyiri, yishe intare yiciye mu mitini, arongera yica intare ari kumwe n'umugeni we, ariyo yishe umwami w'Abafilisitiya yamugeraho akamubaza ngo iyi ntare yishwe nande. Uwo mugeni we ati ni Samusoni yishe. Aravuga ati ntabwo nakwemera umuntu yishe intare, ati rwose ngo amuhane intare umuntu wari ukomeye mu Bafilisitiya, nawe aramuterura amutimbura hasi kubera imbaraga z'Imana. Ariko izo mbaraga igihe kiragera kuzijera biramunanira, amena ibanga, yogoshwa umusatsi. Ngo baje kumufata yikunkumuye biranga. Bamufashe rero ngo ikintu bamukoreye bamukuyemo amaso, bamunogoye amaso. Amaso bivuga iki? Kubera iki Samusoni bamufata ntibamuce amaguru, ntibamuce amaboko, ntibanamunige ngo apfe, bakamukuramo amaso. Amaso mu buryo bw'umwuka ni ukwizera. Umuririmbyi yaravuze ngo iyo ndebesheje kwizera, iyo ndebesheje kwizera ngo mbona ubutunzi bwinshi cyane bufitwe na Data wo mu ijuru. Amaso ni viziyo, ni ukureba imbere. Amaso ni ukwizera. Iyo bamunogoye amaso baba bavuze ngo ntuzongere kwizera Imana. Kandi kwizera niko dukoresha iyo twizera Imana yacu, niho tuyinezeza. Kuko umuntu utizera ntiyanezeza Imana. Ariko Bibiliya yavuze ngo Samusoni bamufashe bamunogoye amaso, ngo bamujyana mu nzu y'Abafilisitiya, ngo batumira abagore n'abagabo, barababwira ngo muze tuje kureba ya ntwari y'Abaheburayo, tuje kureba ya ntwari y'Abayuda. Uyu munsi tuyibaze ngo imbaraga zawe ziri he, Imana yawe ibahe. Ngo bo bicara muri etaje, bicara mu nzu igeretse, ngo hasi muri sare ngo basigamwe ibintu bituma nyerera, bashiramwe ibintu bimeze nk'isabune, ku buryo Samusoni aragenda agwa we iyo yabaga aguye babaga bari guseka. Bivuga ngo ibibazo bya Samusoni nibyo byishimo by'Abafilisitiya. Ariko reka mbabwire Bibiliya uko ivuga. Murahari? Haleluya. Ngo muri ico gihe Samusoni bari kumushinyagurira bamubaza ngo Imana yawe ibahe. Ngo Abafilisitiya bagiye kubona, ngo babona hari umuhungu uje umugi. Ariko mana umugi, ngo babona umuhungu araje aramurandase. Samusoni aramubaza ngo yewe, kuko nta maso yagiraga, aramubwira ati yewe urinde? Ati nta nakubwira izina ryanjye ariko ndi umuhungu. Samusoni aramubwira ati rero mfatisha ku nkingi, njyana ku nkingi. Ngo yari amurandase, amujyana ku nkingi imwe, amujyana no ku yindi. Umuhungu amufatishaho. Uyu muhungu Bibiliya ivuga ni wa wundi Yesaya yahanuye ko duhawe umwana w'iki w'umuhungu. Uyu muhungu arakuranda turi mu kaga, akagufatisha ku nkingi. Uyu muhungu agukuraho abantu bakugize urw'amenyo, akakugezaho. Samusoni afashe zo nkingi, avuga ijambo rimwe gusa, aravuga ngo Uwiteka Mana
nyibuka umbabarire unyongera imbaraga aka kanya gusa mborera amaso yanjye mborera amaso yanjye. Bibiliya iravuga ngo Imana iramwibuka irongera imeza agasatsi. Imeze iki? Aka gasatsi bivuga iki mu buryo bw'umwuka? Yari imuhaye imbabazi. Aka gasatsi kameze bivuga imbabazi, bivuga ngo ntukihebe, imbabazi z'Imana ziracyariho. Samusoni mu ijuru ntibamubabariye, Samusoni mu ijuru ntibamuhaye imbaraga, ntawe kuruye inkingi imwe abakuruye indi, Abafilisitiya bose bibona hasi barapfa. Uzi ibintu Bibiliya ivuga kuri Samusoni kuri finali? Bibiliya iravuga ngo abapfuye uwo munsi bararuta cyane abo yishe kera agifite amaso. Agifite iki? Bivuga iki? Byaravugaga ngo umurimo wose ukoreye mu mbabazi z'Imana ugira imbaraga. Iyo wahawe imbabazi n'Imana, bya bituro ryawe bigira agaciro. Iyo wahawe imbabazi n'Imana, yaba indirimbo uririmbye igira agaciro ku Mana. Mbese ujye wirinda gukora niyo yaba imirimo iremereye ukayikora utarababariwe, ntacyo byaba bimaze, ntacyo byaba bimaze. Uyu mubyizi wa nyuma wa Samusoni agasatsi kameze, niwe wabaye umubyizi ukomeye kuruta imibyizi yakoze afite amaso. Haleluya. Uzi icyo Bibiliya yahise imuvana hano yishe Abafilisitiya, ihita imutaransifera imujyana mu bitabo by'intwari mu Baheburayo, imushyira mu Baheburayo, imujyana hamwe na ba Gideyoni, imushyira hamwe na ba Dawidi bishe ba Goliyati, imushyira hamwe na ba Yefuta batambye abakobwa babo, iramushyana imugezayo mu Baheburayo. Nta muntu upfuye kwandikwa mu Baheburayo wa fake. Abantu bari mu Baheburayo ni intwari. Niyo mpamvu nahise njya gusoma mu Baheburayo. Umwanditsi wandikiye Abaheburayo yaravuze ngo mvuze ibya Samusoni igihe cyandenga, mvuze ibya Dawidi igihe cyandenga. Hari n'umuntu nigeze gusanga ari kwigisha aravuga ngo Samusoni ngo ntiyagiye mu ijuru ngo n'umupagani. Ndamubwira ntuzasome Bibiliya neza, mujye musoma neza. Samusoni atagiye mu ijuru ninde warijamo? Ninde se warijamo? Ninde se warijamo? Hako mwebwe bya murasoma ibintu mubicuritse mutabyumva, ntabwo ari byo. Yakwandikwa mu Baheburayo sata ntabwo bishoboka. Buriya niyo mpamvu Bibiliya ni nziza. Tugira abantu bakora ibyaha kandi agiye gukora icyaha ku buryo utamubuza agiye kugikora. Uzi ko umuntu atega imodoka agiye gusambana kandi akabwira shoferi ko ari kugenda buhoro, shoferi muri kudutinza, ukagira ngo agiye kurangura, ari kuvugana n'indaya muri Nyabugogo. Shoferi ariko shoferi ibintu mu Rwanda muhagarara cyane, ariko wamubwira ngo aze yihane ntiyaza. Muri abahanga bavuga ko nushora imbaraga mu gukora icyaha uzasigaze zizatuma ukihana, uzasigaze zizatuma ukihana. Kuko uyu ukoze icyaha, Dawidi naramukunze, yakoze icyaha asigaze zizatuma akihana. Arangije aravuga ati rero mwandike hano ko nakoze icyaha, ariko mwongere mwandike naho nihaniye, ku buryo bazasoma ko nakoze icyaha, bazasoma naho nihaniye, hatagira uzambona mu ijuru akagira ngo n'abasambanye bariyo. Buriya kwihana bifite imbaraga. Kwihana bifite iki? Abantu naganije n'ababwiye ngo kwihana nicyo gikorwa cyonyine gifite imbaraga mu bijyaniranye n'ubukristo. Wari uzi ko kwihana bizabesha mu ijuru uwapfuye n'uwamwishe?
uwapfuye n'uwamwishe. Ntabwo abyumvishe neza pastor. Bibiliya mu byakozwe n'intumwa mu gice cya 8 igaragaza ko uwitwa Sawuli yahagarariye abantu, yahagarariye igitero cishe Stefano. Arahagarara ngo ashima ko bamwicisha amabuye, aravuga ati mumwice. Stefano baramwica. Stefano ariko agenda akijijwe, ngabona mu ijuru rirakingutse, ngabona umwana w'intama yicaye buryo bwa se. Baramuhamagara bati yizire ibyo bisare n'ibyo mwisi byihorere. Stefano arazamuka. Ngo kubera rero ubwicanyi bwari buhagarariwe n'abantu bakomeye, Sawuli ngo abonye Stefano apfuye, ngo abwira abantu ati mufate ibyo murafata musahure, ariko nje mu mpuriya mwitero we nanjye ngujana. Abajyanye umwitero wa Stefano. Ntiyamenye icyo umwitero wasobanuraga, kandi umwitero usobanura umurimo. Ubwo yaravuze ngo mu mpuriya murimo we yakoraga. Umwitero awutera ku rutugu, aragenda azi ngo arasahuye, ntiyamenye ibyo akoze. Bibiliya igaragaza ko Stefano bamwishe mu gice cya 8, bigeze mu gice cya 9 uwa Sawuli nawe abarakijijwe, ahita yitwa Pawulo. Pawulo rero yatangiye ubutumwa, abarihanye, aravuga ati mu banyabyaha ndi uw'imbere, nari uw'imbere, abaratuye arihana. Stefano yicaye mu ijuru, ngo agiye kubona uwamwishe nawe amugezeho. Aravuga ati ye n'abicanyi se bari kuza. Abwira Yesu ati none se n'uyu wanyishe nawe ageze ino. Yesu ati ariko buretse kurakara, rero se yarakwishe nyina umaze gupfa nawe yahise umurokore. Dore yakwishe mu gice cya 8, bigeze mu cya 9 nawe agira gute? Dore nawe none wese yarakwishe, we ageze hano batamwishe. Mu ijuru Stefano yicarana nande na Pawulo. Uwapfuye n'uwamwishe bagira gute? Ariko igikorwa cyabayemo ni ukugira gute? Ukwihana. Murakoze cyane, nicyo nashakaga. Ngo uwo mugore rero baramufata, bamuzanira Yesu. Ariko Bibiliya ivuga ngo bashaka kumugerageza ngo barebe ko agwanya amategeko ya Mose. Babwira Yesu bati mwigisha, ubivuze iki ko uyu mugore twamufasha sambana? Ubundi hari agatabo kamwe nasomye ka komanteri, ntago Bibiliya ibintu byose bivuga, ariko ko karavuga ngo Yesu yarababajije ngo ko mwamuzanye ari umwe, uwo mwamufatanye mumushize. Bari abagabo bazana umugore ngo yasambanye, bahisha mwene wabo. Oya, bazanye umugore ngo bamufanye asambana, uwo basambanye ari baramutsimbye hirya. Yesu aravuga ati rero ubwo mwahisha wanyu nanjye ntabaye wanje. Ubwo mwahisha wanyu nanjye ntabaye wanje. Babwira Yesu bati urabivugaho iki? Ni iki urabivugaho? Yesu ngo aravuga ngo nje ntacyo mbivugaho, ngaho muri mwe utarakora icyaha namutera ibuye. Ndabona mufite amabuye. Uwa mbere akabwira undi ati tera wana, niweho tubonaga ubyukira muri nibature cyane. Undi ati navayo se nkajahe. Undi ati ahubwo tera niweho tubona usirimba cyane. Undi ati iyo maze gusirimba sinkora iki? Ngo basanga nta numwe utarakora icyaha. Ngo mugihe bari muri ibyo ngo Yesu arunama, yandikisha urutoki hasi,
ubundi iyo yandikaga ngo yandikaga izina ry'umuntu muri abo n'ibyaha bye, kandi buri muntu wese yasoma ati se byatsi ndabona ufashe ibuye, nizere ko mbere y'uko uritera uyu mugore nawe wibuka ibyo wakoranye na nyiramakoma munsi y'isoko. Se byatsi ati bararangiza uyu nanjye bagire gute? Bandangiza. Yesu warakomeza arandika, aravuga ati nawe se majeri, nizere ko ndabona ufite gahunda yo gutera uyu mugore ibuye, ariko nizere ko wibuka ibyo wakoranye na nyina bishimbo munsi y'amashuri. Aravuga ati yarambonye we. Yesu ngo yagiye kunamuka ngo asanga wa mugore niwe bahagararanye. Aramubaza ati ba bantu barihe? Umudamu ahindukiye ati ngabo barakiruka. Yesu aramubwira ngo wa mugore we, uhereye none genda amahoro, ntuzongere gukora icyaha, utazabona ishano riruta iryo wari ugiye kugira gute? Kubona. Ibaze ko uyu mugore yahindukiye abantu bakabona aratashe ku manywa y'ihangu, baravuga bati niko wa mugore we, barakurekuye ba bagabo. Aravuga ati bandekura, barandekuye si bamfashe. Aravuga ati bapfuye Yesu ataraza, bapfuye Yesu ataragira gute? Aravuga bati se arabahendahenze abahaye akantu, abandi bati si Yesu yatereta, arategeka ntatereta. Ko yunamye akandika hasi se nareba inyuma nkabona bari kwiruka. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire, Yesu yaje akenewe. Uyu munsi niho uyu mugore yabonye ko Yesu yaje akenewe. Iyo dusomye Bibiliya mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko mu gice cya 5, igice cya kangahe? Igice cya 5 ku murongo wa 3, hari inkuru ibabaje y'umwana w'umusore watewe n'abadayimoni. Ubundi Yesu ataraza mu Bayuda hari harimo ibintu bibiri byari byaraburiwe umuti. Icya mbere indwara y'ibibembe, icya kabiri ni abadayimoni. Abadayimoni nta muntu wari ufite ubushobozi bwo gukura abadayimoni mu muntu, ariko Bibiliya ivuga ko uwo musore ngo yabaga mu mva, niko Bibiliya ivuga. Aho ngaho mbabwiye Mariko 5, reka tuhasome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko igice cya 5. Haravuga ngo yabaga mu mva, nta wari ukibona icyo ashobora kumubohesha naho waba umunyururu, kuko kenshi bamubohesheje ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko, maze ingoyi akayicagagura n'iminyururu akayivunagura. Ntihagira umuntu ubasha kumuhosha iteka ryose ku manywa na nijoro. Yahoraga mu mva no ku misozi asakurizayo yikebesha amabuye. Abonye Yesu akiri kure, arirukanka aramupfukamira. Tuvuge ngo amen. Arirukanka agira ate? Bibiliya ivuga iki? Ndashaka kuvuga ririya jambo rivuga ngo nta wari ukibona icyo ashobora kumubohesha. Bivuga ngo ibintu byaburiwe umuti, ibintu nta muntu ugifite icyo abikoraho. Yesu yaraje agira icyo abikoraho. Namwe mwibaza umuntu wageze igihe cyo kuba mu mva kandi atapfuye. Iminyururu yarayivunaguraga, ingoyi akayicagagura, yikebesha amabuye asakurizayo. Ariko Bibiliya reka mbabwire icyo ivuze. Bibiliya ivuga ko
Yesu hari ijambo yavuze bwa mbere mu isinagogi, ryanditswe muri Yesaya 61, rikandikwa muri Luka igice cya 4. Yaravuze ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri nje, yanjeho ngo mbwirize ubutumwa bwiza, menyesha abanyabyaha ko yari umwaka w'iki? W'imbabazi. Iri jambo arivuga yarivugiye mu rusengero i Yerusalemu, ariko kuko abayuda batari bamwemeye kandi ntabwo bo kwihana bari babizi. Tugira abantu bicara mu nsengero batazi kwihana. Yesu akimara kuvuga iri jambo ngo abayuda bari i Yerusalemu baramubwira bati, niba ushaka abanyabyaha ntabura bonino, hano ni mu mujyi nta munyabyaha uhari rwose, ahantu twakurangira abakiriye ni Galilaya y'abapagani. Bari bararangije kuhita Galilaya y'abapagani, niko handitswe. Kubera ko bahise Galilaya y'abapagani, abantu bananiranye mu mujyi babajyanaga kuri icyo kirwa i Galilaya, kuri ayo mazi. Abantu twaganiye nimugoroba nababwiye inkuru y'Igeshuri na Busalomu, ariko reka mvuge Galilaya. Haranditswe ngo ni Galilaya y'abapagani. Abantu bose bakoraga ibyaha, bakoraga ibibi, babakuraga mu mujyi wa Yerusalemu bakabajyana i Galilaya. Niho rero ba Petero bari barabajyanye, niho bagiye i Galilaya nabo bigwanaho, baravuga ngo nta kindi kiri kuri aya mazi keretse amafi n'isambaza n'indagara n'indugu, natwe twigwaneho. Bakoresha ubwato bakajya baroba. Rero Yesu avuze ko ashaka kubabarira abanyabyaha, baramurangira bati, manuka iyo hepfo. Yesu abaramanutse rero, ngo ageze i Galilaya, ngo ahagarara ku nkombe y'uruzi. Abarobyi bari kuroba, ngo ijambo rya mbere yarababwiye ngo, bana banje, niba hari ijambo ryakoze ku mutima ba Petero, ni ijambo bana banje. Baravuze ngo nyuma yo kuduta kuri iki kirwa, nyuma yo kutwirukana mu mujyi, tubonye umuntu twita abana. Yesu niwe wenyine, haleluya, wakugira umwana we. Yesu niwe wenyine. Iyo ari kuvugana n'umugabo akanavugana n'umwana we, Yesu yakwita umwana we, n'umwana wawe akamwita umwana we. Afite abana ntagira abuzukuru. Yesu agira abana ntagira abuzukuru. Arababwira ngo, bana banjye, mufite icyo kurya. Baravuga ngo uretse n'icyo kurya nta n'icyo kunywa dufite. None murabaho mute? Ba Petero baravuga ngo, mwigisha, twakesheje ijoro dukora cyane, nta kintu twafashe. Bibiliya iravuga ngo, abwira nyirubu ati, nyirubu bwato ninde? Bari baparitse ubwato. Petero ati, ni ubwanje. Ati, ngaho butsure nicaremo mbwiriza ubutumwa. Ngo abantu benshi bari baje kumwumva avuga ubutumwa yicaye muri bwa bwato. Amaze kuvuga ubutumwa, Bibiliya iravuga ngo, abwira Petero ati, nta nakoresha ubwato bwawe kandi ngo uviremo aho, ngaho jugunye inshundura. Petero aramureba aramubwira ati, burya nakumenye, iwanyu ni Nazareti koko? Nta uroba ku manywa, twarobye nijoro turazibura, none ku manywa ngo ariho turoba? Twebwe iby'amazi turabizi. Yesu aramubwira ngo, Petero, emera ubikore, jugunye inshundura. Petero aravuga ati, umva nkubwire, ku manywa ifi ziba zireba, ku manywa
amanywa nta fi yaje mu mutego. Yesu aramubwira ati cisha iburyo. Petero aravuga tutagira ngo ndagusuzuguye mbikoze kuko ubivuze, si ukugira guca gusa nkazigarura tugataha. Yesu atubikore. Ngo agize gucya agiye gukurura ngo yumve inshundura zenda gucika, arahamagara ati Yohana, Mariko we, Yakobo, muze mumfashe. Ngo barakurura ngo buzuza amato yombi. Ikintu Petero yakoze gikomeye, bamaze gufata ariya mafi ku mano, yahise abwira Yesu ngo va hano kuko ndi umunyabyaha. Ahita yihana. Byari bivuga iki? Byari bivuga ngo Yesu nagukorera igitangaza uri n'umunyabyaha, ntukajye ibyo bisubizo ugifite ibyaha. Kandi Yesu izi serivisi arazitanga, umuntu akaba atari yanakizwa, ariko Yesu akamukorera igitangaza. Abagira ngo akora ibyo akwiriye gukora, nawe ugira icyo wibwira nk'umuntu ukorewe igitangaza. Nawe ugira icyo, niba Yesu agukoreye igitangaza udakijijwe, have wiga ibitangaza, wiga ibisubizo utihanye. Petero yahise abwira Yesu ngo vaho ndi kuko ndi umunyabyaha. Yesu aramubwira ngo nico nashakaga ko wemera kuri umunyabyaha nkakubabarira. Urumva Yesu nta forusa, afite uburyo akoramo kandi abantu bakamenya icyo gukora. Haleluya. Yesu yatanze amafi agambiriye ko bihana, ariko bo ntabwo bari babizi ko ari cyo agambiriye. Yesu arababwira ngo uhereye none ntabwo muzongera kuroba amafi, mugiye kujya muroba abantu. Arababwira ati kandi ntabwo murakomeza kuba hano kuri iyi nyanja, turazamukana mu mujyi Yerusalemu. Bati reka mu mujyi baraduciye, baratwirukanye. Arababwira ati uyu munsi ndawubinjizamo. Haleluya. Yesu aje imbere, baramukurikira, abinjiza mu mujyi wa Yerusalemu. Abantu barababona bati yo, bati dore babagabo. Yesu ati muhumure, ntawabavugaho ndahari. Iyo Yesu aguhamagaye agutambukana mu bantu, akunyuzaho watinyaga kunyura. Ubu ngubu mwe mwakijijwe, mwabatijwe uyu munsi, Yesu azabanyuza mu makaritsiye, bagende bavuga bati dore wa muntu, dore wa muntu. Ariko nibakubona uri kumwe na Yesu uzaba uberewe cyane. Iyo uri kumwe na Yesu uberewe. Bibiliya ivuga ko uyu muhungu Esaya yavuze duhawe afite akamaro gakomeye cyane. Bibiliya yavuze ko niwe uturandase, niwe wagufatisha ku nkingi, kandi izi nkingi iyo uzishikuje abafilisitiya barapfa. Abafilisitiya mu buryo bw'umwuka ni abadayimoni. Abadayimoni iyo bapfuye usigarana intsinzi, ukora icyo watekereje gukora kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Kandi abadayimoni iyo bagufite ijambo ntabwo ugera ku ntego y'icyo washatse gukorera Imana. Iyo uvuze ko uzaja mu ijuru, abadayimoni bagufite ijambo batuza bakurimbuye bakugejeje ikuzimu. Ariko Bibiliya nayikunze cyane. Samusoni nubwo bamunogoye amaso, ariko kuri finali uyu muhungu yaramurandase amugeza ku rwego rwo kwihana, kandi umusatsi uramera, intego y'Imana igerwaho, bituma Samusoni abona ijuru nubwo yari yanogowe amaso. Imana rero ndagira ngo twegere umusozo abantu baje muri iki giterane. Nanze gutinda kuri biriya bya Noheli kuko nejo muzaterana. Numvaga umwuka wera ari kumpata kubabwira uyu muhungu akurandate muri iyi minsi ikomeye, akurandate muri ibi bihe biruhije abagenzi, akurandate muri aka kaga n'akangaratete bigeza abantu habi. Kandi ndagira ngo muri kubibona ko abari imbere basubiye inyuma, abari inyuma bagiye imbere. Ariko kandi ntabwo tuzemera ko Satani adutwaza igitugu. Turinginguye umuhungu Esaya yahanuye aturandate.
aturandate, kuko kuzakubona uteze igitambaro wambaye agapira kanditseho izina rya korari bakakubona ugeze ikuzimu bakubaza ngo ugezeyo gute. Kuzabona Nshizirungu wabwirije ibiterane n'ibiterane ntisunze uyu muhungu ngo andandate, ntabwo nazakira Satani ngezeyo, ntabwo namukira. Murabona abadiyakoni muri mu makarovati n'imishanana, kuza rero uyu muhungu n'abarandata azabashoboza ibyo mugiye kurahirira. Uyu muhungu narandata umushumba azamushoboza kuyobora iyi paruwasi. Uyu muhungu narandata pasiteri, uyu muhungu narandata umubwiriza butumwa, azakugeza aho ushaka, azagufatisha ku nkingi. Kandi izi nkingi Bibiliya hari inkingi ebyiri ivuga icyo inkingi bita yakini n'inkingi bita bowazi. Izi ngo ni inkingi umuntu yisunga. Imwe iravuga ngo izabikomeza. Izagira gute? Izagira gute? Izabikomeza. Izabikomeza. Inkingi bita yakini iravuga ngo izabikomeza. Inkingi bita bowazi ikavuga ngo izabisohoza. Yamwe ni ukubisohoza, ahandi ni ukubikomeza. Bisohoye ntibikomere, n'ubundi byakunyura mu myanya y'intoki. Ariko izi nkingi ziba mu rusengero, kandi izi nkingi mu byahishuwe haravuga ngo umuntu wubashye Imana izamugira inkingi yo mu rusengero. Inkingi ya hehe? Kuba inkingi yo mu rusengero ni ukuvuga iki? Ni ukuba umuntu w'umumaro mu itorero, ni ukuba umuntu w'umumaro mu itorero. Murabona ko iyo bari kubaka bashaka kuzamena dari bashyiramo inkingi zigafata. Kandi kuba inkingi ni ukuba wahagarara mu cyuho abantu benshi bakabona umumaro wawe. Turifuza ko rero uyu muhungu Bibiliya yavuze ni Yesu. Yesu yakurandata, Yesu yarakoze araza, Yesu yaje akenewe. Twavuga ibintu byinshi Yesu yakoze yaje, ariko icyo ngiye gusorezaho nuko abamwemeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abamwemeye bakizera izina rye. Mwari muzi ko dufite intambara ikomeye y'abantu batemeye Yesu. N'ubu ngubu mera akayobora ubuzima bwawe, ni ukwemera Yesu akakubera inkingi, akakubera umuyobozi, akakubera umujyanama. Esaya niko yavuze. Kandi akakubera igitangaza, ukajya uba mu buzima butangaje. Yesu kuva aho twamumenyeye nta buhamya natanga bwakeye, ariko njyewe ndabyibuka ndi kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Umusaza wamumbwiye yari umushumba paruwasi ya Butete. Icyo gihe yigishije ijambo rifite teme ivuga ngo Yesu ni byose kumufite. Asoma mu Bakolosayi, asomamo ijambo rivuga ngo muri we nimwe ubutunzi bwose bukomoka. Muri we, muri Yesu, muri Yesu nimwe ubutunzi bukomoka. Dufite ikibazo cy'abantu baza mu rusengero bakagwitiranya n'ijuru. Ugasanga umuntu ari mu rusengero asambana, umuntu ntasiba mu kabari, kandi no mu rusengero ntasibayo. Ukibaza utariko nyuma yo kwicara aha ko atazicara mu ijuru azaba yararuhiye iki? Dufite ikibazo gikomeye. Imbaraga za Satani zifata abantu zikabajyana mu byaha, kandi Yesu ari hano ngo akubohore izo ngoyi. Hari igihe Satani aza akakuzirika ikiziriko, akagenda kirekire akajya gushinga inshumangiro ikuzimu, akakubwira ngo jya ugenda mu rusengero bakubone, ariko nanjye igihe ngushakiye ngire gute nkubone. Igihe ngushakiye nkubone. Hano bakakubona, mu itorero bakakubona,
ariko Imana yagushaka ikakubura. Hano bakakubona, Imana ikakubura, ariko Satani we yagushaka akakubona. Ubu Satani afite amayire menshi. Arabizi ko nta munyarwanda utagira idini, arabizi ko atakubuza. Ubu noneho kuri Noheli ejo hano hazaba huzuye, n'abamaze umwaka bataza bazaba baje. Ariko icyo nababwira cyo, umuntu uyu muhungu atari burandate. Tuzaca mu gihugu kiroga, tuzaca mu Isaya agahinda gasaze, tuzaca kwa Gihanda, tuzaca aho hose tushobora kuhanyura, uyu muhungu atakurandase. Njyewe NSHIZIRUNGU nagiye mbona byinshi. Ntabwo kuririmba byakubuza gukora ibyaha. Ntabwo kuba ufite umwanya runaka byakubuza gukora ibyaha. Ikintu cyakurinda gukora ibyaha ni ukuba urandaswe n'uyu muhungu. Arakurandata, afite amaboko magari, aragufata. Umuririmbyi yaravuze ngo Yesu aramfata akankomeza kuko nkunda bihebuje. Babwiye ibiri kubera hanze aha, kubera kutisunga uyu muhungu, ibiri kubera hanze nimushake mu mwisunge. Abangaba babatijwe babimenye hakiri kare, bafashe umwanzuro. Nawe niba waje uherekeje, nawe niba waje uje uvuze ngo uje kureba, ndagutangariza ko uyu ari wo mwanya wawe wo kwisunga uyu muhungu. Twaramuhawe ni uwacu twese, twaramuhawe ngo atugezeyo. Ntabwo ushobora kugerayo atakurandase, ntabwo ushobora guhingukayo atagufashe ukuboko, ntabwo ushobora kunesha ibyaha ataguhaye imbaraga, ataguhaye imbaraga. Ariko nanjye ndamusaba uyu munsi wa none, abantu bifuje ko abarandata abafata kandi akabafasha, kubasengera kuri uyu munsi. Ntabwo ushobora kuzaba inkumi murinde ukora ubukwe Yesu atakurandase. Ntabwo byavamo. Hanze hari umwuka mubi. Ntabwo ushobora kuba umusore ngo uzave nk'umugabo wubatse urugo Yesu atakurandase. Ntabwo ushobora kuzubaka urugo ngo rukomere rutubatswe kuri Yesu. Urugo rwubatswe ku rutare, Yesu niwe rutare. Ntabwo ushobora. Imana idufashe kandi tugirire neza. Ndagira ngo dusenge Imana. Niba wowe imbaraga zikujana mu byaha, zikujanira igihe zishakiye, Yesu ari hano ngo akurandate, agufate. Uwo Yesu afashe yaravuze ngo intama zanjye nzifite mu gipfunsi, ntawe ubasha kuzivumvunura mu gipfunsi. Iyo Yesu agufashe, Satani ntiyagukura mu kiganza cye. Yesu aramfata akankomeza kuko ankunda bihebuje. Abari bicaye mu gicucu cy'urupfu, abari mu mwijima, twabonye umucyo, twabonye umucyo. None wowe uracyakabakaba, wowe uracyari mu mwijima, wowe uri mu kaga, kandi Yesu ari hano uyu munsi ngo akurandate, agufate, agufate.
kugira ngo ubimenye ko uyu munsi umukeneye n'abandi ubihamye. Ndagira ngo ubitekereze uvuga uti Yesu nanjye ndashaka kukwisunga, ndashaka kukwisunga. Ibintu biri hanze nutisunga umwami Yesu uzaseba, uzaseba. Nutisunga umwami Yesu ntabwo urugo rwawe ruzabaho. Nutisunga umwami Yesu uzibona muri gereza. Nutisunga umwami Yesu uzisangana indwara zikomeye utakira. Nutisunga umwami Yesu, uyu umwami Yesu Samusoni yaramwisunze bituma amukura mu maboko y'Abafilisitiya amugeza mu itsinda ry'intwari z'Abaheburayo. Baseduraka baramwisunze abakura mu itanura ry'umuriro. Daniyeli yaramwisunze amukura mu rwobo rw'intare. Uyu mwami Yesu yakuye uyu mugore bafashe asambana amukura mu itsinda ry'ibikoko amusubiza mu rugo arera abana. Umwami Yesu yakuye uyu musore yamukuye mu mva atangira kuvuga ubutumwa Dekapoli. Yaje akenewe, nawe uramukeneye. Dore abangaba bamubonye ariko nawe uramukeneye. Kandi kubera ko uyu munsi wa none Yesu cyo mukundira niyo yabyaye ahita yongera gutwita, ntabwo aboneza. Dore abangaba ubu babatijwe ariko uyu munsi wa none tugiye kubera ko abandi Yesu agiye gutwita, abandi bashaka kumwakira nk'umukiza, kumwami n'umukiza wabo. Umuntu uri kumva ko twamusengera akisunga umwami Yesu nawe akavuga ati nanje nubwo nabaga mu byaha ariko ndikumva nanje namwisunga akambera umwami n'umukiza, akayobora ubugingo bwanje, akambera umucyo nkava mu mwijima. Nanje rwose ndikumva bansengera. Niba urimo zamura ikiganza tugusengere, niba urimo zamura ikiganza tugusengere. Umuntu uri kumva akeneye kumwisunga zamura ikiganza nawe tugusengere. Imana ikwihera umugisha, Imana iguha umugisha. Niba urimo rambura ikiganza tugusengere, nta banga ririmo, yaba umwe baba babiri. Niba ukeneye kumwisunga akagukura mu byaha, nawe ugafata umwanzuro nk'abandi kavuga uti nanjye ndamukeneye Yesu, ndamukeneye. Iyi minsi turamukeneye, iyi minsi turamushaka. Zamura cyane ikiganza, zamura cyane ikiganza. Imana iguha umugisha kandi Imana ikugirire neza. Nawe uramukeneye areka. Wese uri kureba uri kubara ibiganza by'abandi, wowe uramufite, wowe uramufite. Uyu mwami Yesu azakurandata mu bihe bikomeye. Zamura cyane ikiganza tugusengere. Wowe wazamuye ikiganza haguruka tugusengere, haguruka tugusengere, haguruka tugusengere niba ufite gahunda, haguruka tugusengere niba ufite gahunda, haguruka tugusengere niba ufite gahunda. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza. Ndagira ngo dusenge Imana. Abantu bisunze Kristo akabarandata bazanyura mu bikomeye kandi bazabitambukamo neza. Kandi turagira ngo muri iri sengesho tugiye gusenga bafite isoni bareke kuza, ariko abantu bashaka ko tubasengera isengesho ry'umwihariko batambuke. Bariya bazambuye ibiganza muze tubasengere, muze tubasengere. Kandi uyu munsi wa none ajya kuvuga imibare, ntabwo yavuze imibare myinshi. Yaravuze ngo umunyabyaha umwe iyo yihanye mu isi, mu ijuru bahita besitara ibyuma bagacuranga. Ntabwo yavuze babiri cyangwa batatu, yaravuze umwe. Umwe yafashe umwanzuro wo kuva mu byaha, mu ijuru impundu ziravuga, mu ijuru impundu zigira gute? Kandi natwe iyo tubwiriza nta kindi gituma twiyongeramo imbaraga, niyo dusoje ibyo twavuze hari umuntu wabyumvishe. Kandi reka mbabwire, ntabwo ari aba babyumvishe gusa, aba ngaba nuko aribo bashize amanga bakaza. Ariko reka nsabe iteraniro ryose muhaguruke,
reka nsaba iteraniro ryose muhaguruke. Yesu yaje akenewe, n'aba ngaba bari bamukeneye. Mwebwe babatijwe mwamubonye, ariko aba ngaba nabo baramukeneye. Ndagira ngo tusenge Imana. Niba harimo n'undi ufite ibibazo, hari igihe umuntu aba mu buzima mu buretwa, umuntu akaba mu buzima yaryama akagira ibintu birara bimunigagura, akagira ibintu akajya arota yapfuye, akarota asangirana n'abi wabo bapfuye kera. Icyo ni ikimenyetso kivuga ngo upfuye waje ikuzimu. Akarara arota ari kugwa mu rwobo. Reka nkubwire, icyo ni ikimenyetso kivuga ngo uramutse upfuye, iyo ngiyo uri kubona niyo waje. Ariko uyu munsi Yesu ari hano ngo akubohore, agukize izo nzozi zipfuye, ibyo birara bikunigagura, iyo karande y'iwanyu mu ijuru bari bashaka kubigukiza. Nawe niba uri hano, tera intambwe uza hano tugusengere. Niba uhari nawe tera intambwe uze tugusengere. Ibyo birara biguhondagura abandi basinziye, ibyo birara bikunigagura abandi baryamye, ni ikimenyetso ko Satani yagufasheho ijambo. Ariko Yesu ari hano ngo agukize. Tera intambwe uza hano nawe, tera intambwe uza. Mukomere Yesu amashi, mukomere Yesu amashi. Yesu Kristo, mukomere Yesu amashi. Dusenga Imana. Nababwiye ko Yesu yaje akenewe, Yesu yaje akenewe, Yesu yaje akenewe. Izo serivisi zose ni Yesu zitanga, nta wundi muntu wazigukiza. Kandi iyo mupfukamye hano, hari inzozi Yesu atanga yahaye Yakobo aryamye i Beteli ngo yiseguye ibuye. Wabona urwego abamarayika bamanuka, abandi bagira gute? Bazamuka. Izo nizo nzozi z'abakristo. Turagira ngo abakozi b'Imana, abapasiteri mwigire hino, mushumbage gusenga. Ariko mwebweho abantu mufashe umwanzuro wo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, namwe mugakizwa, muzamure ikiganza cy'iburyo. Muzamure ikiganza cy'iburyo, vuge muti tuvuye mu byaha ubutazabisubiramo. Muzamure cyane rwose, muzamure amagambo umushumba agiye kuvuga, murajya muyasubira. Gushimiye kuko uyu munsi umpamagaye. Mubisubiremo cyane. Ukaba unkuye mu magana menshi y'abarimbuka. Amen. Ngirira imbabazi z'ibyaha byose nakoze. Untunganyiriza umutima n'umubiri. Umpe kunesha ibyaha, kandi ukomeze kumfasha mu rugendo rugana mu ijuru, kugira ngo ntazasubira inyuma. Urakoze ko ngushimiye kuzabana nanjye, kuzabana nanjye. Reka tubasengere. Mana Data wa twese, turagushimiye. Urakoze Mana ko ni wowe uhamagara, kandi ibiganza byawe Mana Data wa twese birimo ubutabazi bukomeye. Niyo mpamvu uyu munsi abangaba bumvise ijwi ryawe, bakaba bakwakiriye nk'umwami n'umukiza, kandi bakaba bakwisunze. None baraje, baritabye, baraje mukiza w'amaraso wavuye, aboze abatunganye. Natwe turabasengeye kugira ngo iyi tarike bumvise ijambo ryawe, bakaba bakwakiriye, ibabera umunsi mwiza bibuka, umunsi batazibagirwa, umunsi babonye umucyo, uyu mucyo ugasimbura umwijima mu bugingo bwabo. Turabasengeye, hore uyu munsi amateka yabo nahinduke. Turabasengeye, hore uyu munsi Mana babona ibyiza, hore uyu munsi nibaryama barote neza. Turabasengeye mu izina rya Yesu, bagirire neza, ibyaha bagukoze byose ubibabarire. Amaraso yawe Yesu nabeze, nabatunganye, kandi amazina yabo yandukurwe mu gitabo cy'abarimbuka. Iyi tarike
amazina yabo yandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Turagushimiye ko ari wowe ubahamagaye kandi kuzabafasha mwami ukabasoza amahoro mu izina rya Kristo Yesu. Amen.